na Yanga nayo birahatana bya bindi navuga abantu bavuza amagambo menshi ngo abafana ba Rayon Sports ngo bafanye piramide kizazamura gusa bufana hano n'igikiza ese yakushimira ibyiza bya Pele ikipe zihanganye ntabwo bishoboka Yanga kizikora nicyo simbishaka gukora nayo ikipe zihanganye nuko zibaze nuko bemeze igituma ese Apele yishimiye ko yagera mu matsinda ntiyagere Apele kuramo Rayon Sports kugamo n'ikipe ya Libya bakagame ntibafanye ntibishimye waruhari oya nandi muri nandi mu misiringe nari mpagaranye nabo bishimye cyane bikomeye kuko Rayon Sports ivuyemo ikipe zipingana se babuzwe n'icyo gufana ni igikire iri bukore gishimisha abafana ba Apele ntabwo bishoboka abafana ba Apele bashimishwa n'uko Rayon yatsinzwe nta kindi abafana ba nanabonye ahe nababyitiranya Sportivement abo se bazumupira naye ikibazo tuzigisha byinshi tugisha abantu byinshi Sportivement ntabwo umufana wa Rayon yategetswe gufana Apele mwivangavanga ibintu nta nubwo Apele yategetswe gufana Rayon nibibaho byose ni biki umufana wa Apele azashimishwa n'iki mu gihe Rayon Sports yatsinzwe habura abafana ba Rayon Sports bishimiye ko Rayon Sports bazishimira ko Apele tuzagira mu matsinda ako gahinda ko bakagumana nani gera mu matsinda ikiza tukiza azishima ko iki umufana wa Apele azatekereza kino umukino wa Apele azategereza Rayon Sports cyane kuko Apele zakirwa ku kibuga kineke no ku mpira uteye murafata iby'umupira mukabijyanya baravuga ngo Yanga no munsengero murafata iby'umupira mukabijyanya n'amashyaka bimeze muzuriye ni ubwo mbiteye kuri Simba kugera mu matsinda Yanga abanye mwaza byatumye Yanga ishyiraho imbaraga nyinshi cyane ni mu gihe cyose Apele zabifite ubwoba bivuga ngo nimvamo sindibukira abareyo bizasunika Apele igere kure igihe Rayon Sports zari vuga ati noneho ha abafana ba Apele bagenda bite nayo ikivamo wabonaga ifite ikimwaro kuko mu ikipe ya Libya ni uko umupira wubakitse igihe cyose Apele zabitinya abafana ba Rayon bizayiha umusaruro cyane Rayon Sports ni isoko itinya abafana ba Apele ese nituvamo noneho bizagenda bite umupira wacu uzatumbagira niyo mpamvu simana yanga umupira wabo watumbagiye rivalite nta Yanga iravamo nta kindi tekereza muri karitsiye abafana ba Simba ntava mu nzu n'umukinnyi watinya gusohoka ikibuga baba bafana ikipe yo hanze niba atsinze Yanga ku mugaragaro none se twabipimaho ku mupira wacu twebwe reka tureke gufana twifumbate none se ku mupira wacu tudatera imbere ko tutajya mu matsinda ngo ariko ngo urabona ngo murakabyamo mugakritika amakipe reka twe kuyakritika azamuke hariya haba umuriro udasanzwe Simba yanganyirije muri Libya ariko barimo kuvuga ati zavamo ibyo biratuma igira gute yo bakandanda turi yo ona pare Simba natoka ibyo biratuma Simba yitekereza abanyamakuru bavuga kuri mikoro eh ariko hano bivuga kipura Yanga aba nibipinga zaze akambuye apfuye yanduye gusa ariko tukiregagiza ukuri nyako kwafasha amakipe yacu kugira ngo atere imbere twashyira ibyacu biduhoza hasi tutavaho turi kubara abafana ngo bitegwe kujya gushyigikira gasogi ba IPR ku gatandatu abafana ba ba IPR eh no kumpira nyine urumva ni kumpira wubakitse gasogi tsinze urayo ko abafana ba IPR je umpagaze nabibabwiye nabisubiramo ntabwo nize ko Rayon Sports azenda gasogi kino bahe ningiro zifatika gasogi ya IPR ikomeye banganyije kane gasogi ni tipi zigukina naye amakipe akomeye urabona ya Apele etiyemere gukomeye nihuze na gasogi zari ko zatsinda gasogi ntabwo uzapfa kwiva imbere gasogi tsindwa n'izi kipe zikambakamba zoroshye gasogi zaterwa na Rayon byi izi zoroshye ariko izikomeye kenisa zikuzitegura yateye Rayon faze retour igitangira cyavuye ntiyavuga abantu bose barakangarana n'ubu ngo ya Rayon ukuntu yari yiteguye faze retour niki o ruvumu nta waruhari sinzi ibyo ni ibintu byo gusashishakisha ariko wemera ko gasogi yagutsinze ikirebana Apele na retour draw Apele se kwitwaza ngo ni rudahari anare turu 0-0 ukuri kiyo wari uvuze ku ikipe zipingana abafana ba Apele bagomba kuba inyuma gasogi kuko bayizeye ubwo iratera Rayon ni ngombwa oya ni nabyo bifuza ariko ya yindi ishobora gutsinda Rayon Sports nayo bizeye gutsinda Apele aba Rayon nabo bagomba kuba bayiriwe ibi rero mbona tuzigisha tugishe byinshi ikipe gufana tariki 24 z'ukwezi kwa munani ubwo Apele akinaga na Azam ku mahoro barafinda kimara gushyiramo cya kabiri umuntu ejo bundi umuntu yarambwiye ati muri Tanzania umuntu yavugiye muri mikoro Dar es Salaam Yanga iri kwica Vitali itsinda bitandatu aravuga ati mbamenyesha ko Kigali icya kabiri kigezemo ngo bakome induru bakuru ziravuga ngo bavuze induru baravuga bataho ngaho Yanga yambaza mu kubera Faisal Fei yavuye muri Yanga yanze gukina muri Yanga iki kintu cy'abanyizika ibyo bintu abantu bajya babitandukanya ni mutandukanye rwose ntabwo club yo zigiye gukina wa mugani wa ngabo hari rimwe indirimbo z'igihugu hari ni bayo ngurabona ihagarariye igihugu mu nyungu zayo ariko Apele ihagarariye u Rwanda mu nyungu zayo
si inyungu za Rayon. Na Rayon yari hagarariye igihugu cyo kurwa muri kipe ya Libya mu nyungu zayo. Haba kugira mu matsinda kwa hari cyo apeli iribwunguke. Ubwo nicyo nari mvuze ngo mu gupingana kwa makipe hari cyo byongera cyane. Kuvamo kwa Eli Hilali hari igihombo le mereke ifite. Karaka videos ukuno kuri Twitter piramide baka kuririje. Eh hey, kariho. Nyuma ya mwacu bose bagashiraho. Mira ni ibintu bibaho. Kuko nzi neza. Uziyanga iyo bayitanditse igihe APR kina na Yanga 2016. Umunyamakuru waho ufana Simba arambwa ati APR irakomeye ku buryo izadukiza kaje ibibazo bya Yanga hano. Kiki niyambaje bwa mbere. Abantu bashize ku commentaire. APR iko tayari kuyondoa Yanga. Ndavuga nti birashoboka. Arabwo ati ndashidikanye tuko hano yaratunani. Ya Yanga bakabanga. Nicyo kintu cy'ambere binashoboka ikipe bare yakira bo. Bakavuga ati ukeneye iki tugufashe. Tugufashe. Utandike Simba kumugaragara. Bura bamanze kiri igishoboka Yanga kibakorera. Ariko bakayikubakorera iki kugira ngo muzayo meze neza mutsinde Simba mikuru. Ibyo abantu bageze ku rwego twebwe ikipe rero ntiragira ku rwego rwakira uje gura na APR. Abantu ngo batagaje no kuba bafana bare bafana piramide bafana ndese. Urumva na wariye afana APR byashoboka se? Inyamirambo nari impare Rayon Sports kivamo kuri penalty. Induru zabaye za abafana b'intare bari bahari. Nibyo nemera yewe ni naho nibyo nemera. Umfana wa APR arashimishwa nuko Rayon Sports ivuye mahantu hababaza. Numukeba. Reka nkwibutse kantu. Yaraje kujya mu matsinda APR sigari yariye bitandatu bya piramide yo uribuka gafoto ka trending. APR yo rayije mu matsinda APR yavuyemo. Kazungu. Kazungu. Mbere ya mukino wa Rayon Sports na ekipe muri Libya. Uri ku Rayon Sports watirindinze ajya kuri match yareyo. Yambaye jezi ya Rayon Sports yanditseho bitatu kuri kimwe mu mugongo. Urumva twa APR yamaze kurya bitandatu mu munsi w'abashye. Ari wa fotoye. Dusire ntago. APR ishine kwa gatandatu. Kwa gatandatu. Eh. Ajya kuri match yareyo yizeye ko Rayon Sports iritsinde ariko yambaye umupira wa Rayon Sports yanditseho bitandatu kuri kimwe. Bajya bamfotora kuri moto. Iyo foto dusanze Kayiro ndabyibuka. Abafana barayibona. Turayibona turi. Ariko abakinnyi barayibona. Baravuga ati ubu koko tuvuyemo Rayon irakomeje. No Rayon Sports ibi byanga nayo. Ubundi se uyu mupolisi nabonaga ari gusunika abafana n'aba security. Babasunikiraga iki? Nayo byaranyobeye. Ntabwo bashaka gusunika. Ntibari kubareka ngo bagwe mu kibuga hasi. Ntibyari gushoboka. Cyangwa yari afite impungenge ko bari bugwe hasi. Aya sinzi. Abantu hano benshi ntabwo bari hasi. Ko hariho si ibyuma. Hariho fence. Ariyo ntabwo baharenga. Oya hariho. Hari ibyuma. Uzaba benshi banafanaga bariho. Bavuga ngo piramide. Piramide yaka postinze muri comment muri commentaire ugenda urebe. Naba ari gusaba agenda abanukamo. Ngo piramide yacu. Ko piramide ntabafana igirireka. Ikira nicyo gikoze umupira rero. Abuta hana gwa pereza mira gutsendwa reyihari. Ibizigo gutsindwa abafana. Ibaza umufana wa Yanga wishimira ko umufana wa Yanga wishimira ko azamu. Badahanganye. Ubundi ni Simba na Yanga. Ariko noneho azamu barayiteye nta kitwaye nta bafana igira azamu nka isi Kigali. Ariko umunyamakuru akibivuga bari yamirira. Batubona naza ryame cyamaze agiye mu myitozo. Muzi kibaye Kigali hano. Batigeze Kigali cyakabiri kiranyoye. Ba urapiri. Eh. Umupira nuko wubakitse ntushobora gukomera atari imako gapingane. Kizatuma APR ikomera na Rayon Sports na nukongera gapingane. Kuko nta nagahari hubwo. Kaba kuri stade gusa bikarangira. Hari no muri quartier. Aho mwakorera buri muntu abashyize idarapo y'ikipe. Baba baterana amagambo igihe cyose. Atari yo kurwana. Icyo nayo duhugura abantu nta bafana barwana n'ibibaho. Ibi babyita utani guserereza gusa bisanzwe. Ku byo twavugaga hari umugabo udakona no kwandika rwose. Umusozi witwa Mabuye Joseph aravuze ati uzi ibyo umupira ntabwo yatinda kuri biriya byabaye. Ati si urugero nk'ubu Arsenal kinini na APR mu Rwanda. Ati wari uzi ko abafana ba APR bafana Arsenal. Kanyiza turi kumwe. Sinumva neza. Uzanye Arsenal gukina umukino wa gicuti na APR mu Rwanda. Abafana ba APR benshi arambwiye ati bafana Arsenal. Upfa ko bafana Arsenal mu buzima busanzwe. Kurikije imyaka bamaze bayifana. Ati benshi. Ba urugero rworoshye. Ati bafana Arsenal. Nyamirambo hari APR n'amagaju. Ubwo rero urumva ko ikipe zipingana n'urucabana. Nibyo nshaka kuvuga. Eh. Ibyo biroroshye. Ubwo rero dufite ikibazo cy'abantu benshi tunabyemeranya n'icyo kitugora kituvuna. No mu makipe yacu n'abayayobora benshi nta mupira bazi. Uyu munsi usesengura ibya protein ngo urasesengura iby'umupira. Ntiwamubaza imyanya mu kibuga, ntiwamubaza icyo ariko uyu munsi ngo arimo gucambuwa ngo ibyo abafana ba Rayon Sports urwego rwawe n'uruhe mu mupira. Ku buryo wabisesengurira abantu bakabyumva. Uzi iby'umupira? Usesengura iby'abahanzi ari mu by'abafana.
usese dukeneye abantu bazi by'umupira yego nabisengura buri muntu na secteur ye eh buri muntu no mu bintazi ariko uyu munsi baratera umuntu resti yende yo buri kipe gizo turereho sinakubwira twabivuze kenshi nta wabaza uti ikipe ya Grande ikeneye ndirekada ubwo rero hari umuntu ajonda hose ati byabaye igitangaza ku bantu batazi umupira ariko abahuzi bazi nuko iburayi bateye imbere buri kipe ifite ikibuga cyacyo ese Arsenal yabikina ku kibuga kimwe na Chelsea umufana Arsenal agafana Chelsea oya muri CAF muri UEFA Champions League bishoboka twebwe nyine impamvu ni turacyakina ku kibuga kimwe ariko se umufana wa AC Milan yigeze afana Inter ku San Siro bihuze nano mu Rwanda kazungu nkuje ubona nk'iyo Barca yatsinzwe urugiye mu Champions League afana bari ari uburyo babishimye niho posting iyo kipe yatsinze Barca cyangwa se Real nuga ngo bisa nkaho bitandukanye Real impamvu ari burayi batabibona niyo mpamvu nkubwiye ngo buri kipe ifite ikibuga cyayo abantu rero nibahuze muri ubwo buryo ni mufana wa Barca yanga Real Madrid akumva ko yanasenyuka we mu Rwanda ni gute we mu Rwanda ni gute umufana wa Peri wa Espanye bite aha nose wa Peri yafana gute Real Sport urumva bishoboka ibibaho nibizana wa Real Sport yafana nibizana shoboka ndiye ngira ngo uko bukeye uko abantu barushaho kujijuka bashoroshwa kumenya iby'umupira ni nabyo rero mbabwiye ngo bigiye bizazamura aya makipe yacu akaba ngo kuri urwego yari ariko urugero niyo mpamvu naguhaye APR nijya mu matsinda cyambe umufana wa Rayon azije umufana wa Rayon Sport azici azagaragara hamukura he kubera ko nabakinnyi cyo no gucecekisha abafana bari ari abafana bari naganiriye nabo nyuma y'iriya mara n'abafana ba APR bati babareyo babyinye noneho bari hehe ngicyo rekeza mu mpira agapingana kazo abiga bakamenya nafite ubushake bwo kwiga niba ibyo bintu uri kubisobanurira abantu bashaka kubyumva barabyumva batabishaka babyihorere niba byihorere ariko warutunganiye aduhaye urugero rwiza cyane yavuze ati uretse ikipe zipingana aseneje gukina umukino wa gifuti na APR ku stade Amahoro tafana benshi bafana izo kipe zombi harufa na APR agafana na Arsenal niyo gutangaza ko abenshi bafana Arsenal iyo APR rero ukomojeho muri iki gitondo yakoze imyitozo ku kibuga cya Ferwafa cy'imyitozo ku kibuga cya Stade Amahoro cy'imyitozo mu kanya saa 9:55 hafi saa 10 amambu suda mbwiye ko bataragera kuri airport APR rahaguruka n'indege ya Ethiopian Airlines ariko se ya Misiri ntayihari ira ndege ya Misiri rero igenda saa 9 kazo yagiye karubu ngo yagiye sinzi n'amasaha y'amunda kubona abantu bavano bajyanye nayo Misiri kubera amasaha igendera niba araho inyura simbizi ariko yose kanyuzo yajyanye nayo ni direct Cairo oya inyura Entebbe isaha imwe gusa ifata mugenzi gati ijya Cairo komeza direct Cairo kuki siyo kuki nako ngo guhaguruka ni saa 9 kugera Cairo aba ari saa 5 z'amanywa saa 5 n'igice gutyo n'amasaha 8 muri gukirere uretse kugenda amasaha mabiwe na muhagera ufata amafunguro mukaryama ariko numva ntacyo twaye izenguruka na igenda saa 9 saa 9 z'igitondo mu rukerera rw'igenda ni bwaguruka igaca Entebbe Entebbe ku kamari ntabwo yatinda hita ikomeza ijya Cairo uretse amasaha agoye ariko ku muntu ujya Cairo numva ariyo nziza nese APR ko numvise inzira yayigoye iragoye cyane APR ngo zagerayo ejo saa 2 irimo ibizigo iragoye ku buryo bitandukanye n'umwaka ushize uko ushize buri yagiye na Ethiopia ariko ikava Ethiopia DC hita ikomeza Cairo ubundi iyo niyo nemera ariko ubu ngo yaje na Dubai irava DC ijya Dubai ibone kuva Dubai ijya Misiri cyane none se babuze kuko ibintu bidatungurana APR yo kuramo wazamu yahise bigaragara ko ifite urugendo nyine rujya mu Misiri ntabwo bashatse imyanya hakiri kare sinzi wenda sinzi ari ADC uhita ufata indi ni byiza cyane ariko wenda babuze imyanya simbizi nta wamenye ubwo asanga wamugani hari iki kibazo cyaho cyabayemo ariko shoko barije ku bookinga kandi ibyo numva bire mu mubitsi niba ntibeshya Georgine bwa niwe se ushaka amatike oya no byiruka ngo atanga amafaranga kwishyura Georgine na ubyiruka mu buryo ni unumva ari we ndumva ari ukire kubikurikirana niwe byiruka nkamo rwose umubitsi niwe ugomba kubikurikirana kuko niwe nyine usabwa amafaranga kwishyura amatike kugira gute ahubwo akabwira nakorana na team manager ari kumenya bira no ku bookingisha eh na Eric kubera ko nta munyamabanga uhari ari se igihe ubundi ukora byose 100% nuko na Eric afite akazi kenshi cyane cyane kajyana na equipe kwikurikirana
ariko akenshi barafatanye ariko akazi kenshi n'ijoro je nubwo afite ko kwirukanwa muri ibintu bintu by'amatike ubwo rero ikibajyanye mu misi niki twabigarutse ku munsi wejo nko gushaka umusaruro mwiza kuri stade yitiriwe tariki ya 33 z'ukwa gatandatu ya stade Mohamed 33 ari yitwa Mohamed 33 cyangwa yitwa 33 z'ukwa gatandatu eh niko yitwa stade ariko kera yakoreshwaga nande kuko zamaze amareke ntabwo zikoresha kuko ega wambwa ni piramide ifasheje ubundi kuko piramide ni ejo ubundi nyabi n'umunani piramide nzi ariko zibira bihugu babikize babikize bagira na stade yakoreshwa mu gihe bibaye ngombwa nk'ubu rugero urabona ko stade amahoro yubakwa ivugururwa twakiniraga inyamirambo ariko iyo haba indi stade nawe twari kuba tuyikoresha barayo kuko ni ibihugu bimaze imyaka myinshi cyane bikize baba bafite amastade menshi bibaye ngombwa yakoreshwa none se nk'ubu rugero Misiri yagiye yakira za kane zira stade buriya zubatswe mu gihe cyo kwitegura kane basaba stade nyinshi stade yakira abantu 30 ni stade nini kazu nk'ibihumbi 30 nka Afurika y'epfo yakira igikombe cy'isi ifite amastade atanakoreshwa cyane mu ntara kwa Zulu Natal hehe hose mu ntara hari ibibuga cyane ko amakarebi nayo buriya bayifite ibibuga byayo Icyo rero ibihugu bikize dutandukanye ho nabyo nta kibazo bagira cy'amastade niba bayifungiye bya bindi bakafu igenzura bazakoresha izindi niyo mpamvu rero byoroshye kuvuga ati wowe ujya ukoresha iyi mu gihe Zamalek na Nahalal bahurira kuri stade imwe nkuru nyine ya Cairo piramide yamaze no gutangira imyitozo kuko yari ifite private jet yayo yahise batwara barigenda basubira i Cairo ya stade ukiyinjiramo urabona kumwe muba mugiye gusohoka muri vese mugiye gusohoka mujya mu kibuga hari amafoto ukinjiramo buri mukinnyi wa piramide afite urufoto rungana na runo rukuta ari muri action nyine barara foto ye barabi branding kugira ngo batari ubwo bukipe exactly kuko nta fani igira adversaire ugomba kugira bagomba kwimotiva ubwabo no gusohoka buriya mpamya ko uruhande rwabo bakinye rwo bashyiraho ikipe bari bagiye guhangana bajya gahubwa ati mayere ntazashobora kwakina ahantu hatari abafana amenyereye gucelebra imbere y'abafana ba Yanga niki ariko iyi sezo ntabwo yigeze umugora rwose nabonye ukuntu yishimiye igitego imbere y'abafana IPR kari agaselebrasiyo ke yabirwaga rya gake ko piramide batsinda ibitego muri stade irimo ubusa muri champions nta muntu urimo ubwo rero bwo vuguti amafoto aratondekanyije hariya hasi nyine ukinjira hateye ubwoba kazungu nuvuga ngo urabona ahantu hari umwijima ugacanamo itara ukuntu aba ameze muri vestiaire wagiyemo se vestiaire uramanuka niho twinjiye urumva nazanye na ekipe ninjira hasi ninjira nyine hariya ava muri vestiaire muzamukanya muri stade hateye ubwoba n'ibintu urumva bafite ibikombe bikeya yego noneho bafite n'ahantu hari amajezi baba bamanitse na nimero z'umukinnyi n'ahantu nyine uri umuntu udakomeye mu mutwe ntakwangiza wowe ubwawe uri umukinnyi udakomeye mu mutwe ntasaba abakinnyi bakuru asaba abakinnyi bakuru nk'abatadere rwanga byo baramenyereye n'umwaka ushize yarahabonye kameme kandi yarahabonye muri simba yakinnye bakinnye hanze y'igihugu cyane ano makipe y'abarabu hari ikintu ashobora amakipe yo munsi y'ubutaru bwa sara tujye tubyemera nyine wenda n'abahurira kandi bo bavuga ngo iyo uvuye hariya mu bihugu bya magrebe bavuga ngo ugiye muri afurika njye nabonye ikipe ya manzi kuza muri ibi bihugu byacu bavuga ko baje muri afurika nabonye n'ikipe ya manzi seri hari abo ngo si muri afurika abonye stade umufana ukuntu ameze abafana baranshimishije ibihumbi 45 bafite ibintu bapanga muri stade hari n'ibintu nabonye by'imitako by'imitako by'icyatsi n'umweru ikipe yambara nka kiyovu noneho ukuntu babasakuza umusifuzi ntakoze akantu ngo arabibye barakubuwinga bagacana imiriro induru zivu stade bakasa nk'abayizimije bagacana imiriro yabo ku giti cyabo ku buryo nyine utari ikipe nkuru burya mu bitumirega banatunyagira dutinya n'uruhu yabwiye umuntu ni nk'ubu apele ushobora gukina na Mazembe cyangwa Mamelodi ugasanga ibintu birakomeye mwirabura mwene wacu rimwe na rimwe hari igihe dutinye n'uruhu ubwo rero n'ayo mayeri yabo nyine adukanga aperi urugendo rwayo biganiro bazajyana azajya duha amakuru yayo ya buri munsi match zawe kwa gatandatu returu ifite akazi gakomeye cyo tuzabigarukaho turebe sambiri z'ijoro niba ntibeshye match zawe ni ijoro kwa gatandatu sambiri zacu hano i Kigali so